Yes, mutoza musoje tize twakwita nkaho ari za nyuma mbere yuko mutangira umukino cyangwa se gukina n'ikipe ya Ipesa mbere na mbere mukomeze gute muri ekipe nyuma yo gutakaza kuri Magenta FC. Umwuka ni mwiza, ikintu cya mbere nagerageje kubanza kuganiriza abasore bibutsa ko intego dufite ari ukuzamuka. Ntushobora rero kuzamuka udafite consistency. Aho bambwira ko bakoze amakosa ariko bagiye gukosora kandi nanjye birampa imaje y'uko bashobora kwitwara neza. Yes, wenda hari abantu bari kukurikirana vizio cyane babona ko ugiye kureba ku makipe asa nkaho viziri hejuru cyane, viziri kugenda itakaza iyo mikino. Ni iki mwakoze muri iki cyumweru kugira ngo impinduka, mentaloma n'ibindi byose bihinduke, amakipe asa nkaho ari matoya yere kugora vizio? Ikintu cya mbere ni ukubanza kubaganiriza. Turi muri competition no kutirara. Rimwe na rimwe mubona abakinnyi bakiri batoya hari ubwo birara ugasanga batakaje match batakagombye gutakaza. Ikindi ntago wavuga ko wahita ukosora ijana kuje kubera ko turi no muri competition n'umwanya wo ntugo kwemerera. Ni ukugira ngo ahubwo twiadapte muri situation yose turimo kandi tugerageze kurwana dushaka amanota hakiri kare. Coach, hari ubushize ubwo watakazaga kuri Interforce, hari uburyo tubona cyangwa se mutishimiye ko hari uburyo amakipe ari kugenda adakinira ku gihe kandi yose ubona ko ari muri competition imwe, rimwe na rimwe hakazamo n'ibibazo bya arbitrage. Ubu noneho ni iyihe message ufite, ni uwe butumwa wumva watanga kugira ngo bigire icyo bitanga kuri match ya Impesa? Ubutumwa n'ubundi ni bwa bundi, usibye ko nta n'ikirahinduka. Urumva n'ubundi ngiye gukina kuwa kane kandi abo turi kumwe hari abazakina kuwa gatanu. Rwakumbye rwose ishyiramo umupira w'amaguru rikadufasha cyane. Iyo uza amakipe atanu cyangwa atandatu ari imbere akajya akinira umunsi umwe n'ari inyuma, kuko ntekereza ko iyo icyo gihe haba harimo competition iyo twese dukeneye ku mwanya umwe. Ariko wenda bikanakuraho n'urwo rwitwazo rwo kumva ko njye nimba nakinnye nyuma nshobora kuba nibwageze gute, amakosa ashobora kubaho. Ariko byibuze twese tujye mu ntuza mu rugero rumwe, nimba ari avantage twese tuyibone, ariko idakwiye kugira ngo bifavorize bamwe abandi bibime iyo avantage kandi twese turi mu irushanwa. Akaba ari ikintu cyane nagira ngo nisabire federasiyo yuko yadufasha twese tukajya dukinira ama match asigaye tukaba twakinira ku munsi umwe. Coach, ni match ya gatatu umaze gukina ya fase ya returu, according cyangwa se ugereranyije n'abakinnyi wongeyemo, uri kubona evaluation y'abahungu bameze gute muri aka kanya? Ariko ikindi ko wibuke ko 80% by'ekipe yahindutse, harimo abakinnyi bashyashya kandi nta mwanya munini tumaranye na Vizio ya kubanza kubaganiriza, kubereka objective ya Vizio, kureba imikinire yabo n'imihindukire yabo. Ikindi no kureba n'amakipe bavuyemo, hari bamwe bakinaga mu makipe atsindwa bakabyakira. Ibyo byose ni ukomeza kuganiriza, kwe ntago dukunda gutsindwa. Cyo kumushyira kuri iyo pressure atarayimenyereye nabyo bisaba igihe kugira ngo yadapte muri situation ya ekipe, kandi ugira ngo ube umukinnyi mwiza uhozaho. Nta gutsinda rimwe ejo ngunganye, ejo bundi ngutsindwe, oya. Twe tuba dushaka kugira ngo buri gihe dukore ibyiza, yaba ku nyungu za Vizio cyangwa se ku nyungu z'umukinnyi ku giti cye. Ugiye kureba ukabona karandiri uko imeze kugeza kuri ubu ngubu, hagiyemo gukubana cyane. Erere iyo ari yose Vizio yakora yahita isohoka muri Big Four. Iyo message hari icyo abakinnyi bayizi, hari icyo mwayibabwiyeho, hari icyo mubitekereza mwebwe mutoza? Iyo message hari icyo ivuze cyane. Ikintu cya mbere ni ukureba nkanjye ku mukino wanjye, ntago najya kureba iby'abandi. Ikindi iyo ugomba kugira ngo ube ikipe ikomeye, ugomba gutsinda umuntu ukomeye. Nubwo nta ekipe yo gusuzugura igihe cyose utarayitsinda cyangwa se utarayikuraho amanota, buri gihe ngomba kuba niteguye ahubwo match yanjye nyifata nka finale. Njyewe nk'umutoza ndabizi cyane ko n'ibihe nagiye mpura nabyo cyane, n'abakinnyi ndagerageza kubereka ko kugira ngo nabo ubwabo bagire ishema kandi barigishe na ekipe yabo ari uko batsinda match kandi bagahozaho. Icyo gihe rero biradufasha, yaba kuri bo yaba kuri twebwe nka ekipe, no kugira ngo byibuze za ntumbero dufite zo kuba ekipe yazamuka ibi turimo tubiharanira kandi twitwara neza. Tumaze kubona ko Vizio imaze kugira na audience nyinshi y'abantu baza kuyikurikira, cyane cyane iyo kineye mu rugo hano kumumena. Imatch nayo uraburi mu rugo, message ku bakunzi ba Vizio bumva abashaka kwishyigikira ni iyihe? Coach, ikintu cya mbere ndabanza mbashimire cyane rwose, kuko
mu myaka yose mbaye muri Vizio ubona ko uyu mwaka yaba abafana cyangwa se abakunzi ba Vizio barimo bayiba hafi yaba mu rugo no hanze cyo ni ikintu cyo kwishimira cyane kandi shikaye yuko n'abasore nabaganirije tutazongera kubatenguha ubushize kuri match y'Ubugesera ntago twatsinze kandi bari baduhaye support ishoboka yose n'icyo gereye cyo kugira ngo tubahoze amarira dukosora amakosa twakoze kuri match ya Interforce hari suspension cyangwa simvune ufite mu ikipe imbere yuko ukina match barahari nka batatu ariko ntago ari grave niho mpamvu dufite bakinyi 30 ntago abavuga ngo abakinyi batatu cyangwa se batanu ni baburamo igikuba cyacitse dufite abakinyi beza kandi bashobora guhagararira abagenzi babo wari we wese nta rwitwazo ruhari tuzakina match kandi tugomba kuyitsinda coach reka dusoreze ku mukinyi Fabrice wavuye muri Mukura aje kugira amaraso mashya yongera mu ikipe ibaye match ya gatatu adatsinda kandi n'umwataka ushingiraho ijambo rimwe usesenguzi bwawe ku mukinyi mushya wongeyemo ubona habura iki ese urabona hari kizahinduka birashoboka n'umwanya ko yageze ni nabyita ngo amahirwe make yajya muri Mukura ntiyakina icyo gihe cyose rero yamaze adakina n'icyo ubu ngubu barimo kugira ngo turebe ko twamwihutisha kandi aje tutarakuranye pre-season ari yinjira muri competition directe ushobora kugenda tumugabanyiriza iminota no kugira ngo tumuhe icyizere mu mukino ngira ngo ufite experience muri deuxième division ari cyo ashobora gufasha ekipe na bagenzi be aho natwe turagerageza ku buryo dukora neza igihe azaba atameze neza ku buryo igihe yazagarukira ari umusanzu ashobora gutanga muri Vizio kandi mwiza.